Muri iyi video ndashaka kunenga abana batoya uba usanga mu 1994 batari bakanavuka, amahano yabaye mu gihugu cyacu batari bahari, ariko ugasanga uyu munsi ibintu byo kuvuga ngo uyu ni Umututsi, uyu ni Umuhutu bibarimo. Umuntu yaba akikugenda ugatangira kumureba uvanye hasi ukageza hejuru ngo uri kureba nimba ngo ari Umututsi cyangwa uri Umuhutu. You are aligning yourself with darkness. Ntabwo dushobora kuba nka twirirwa turima ngo ntibizongera kubaho, ntibizongere kubaho, wowe ukaba ukiri kureba abantu ngo ni Abatutsi cyangwa ni Abahutu. Mu buzima bwanjye, ikintu cya mbere nshimira ababyeyi banjye ni uko mwene bino biganiro iwacu bitigeze bihaba. Nta muntu wigeze azana bino biganiro ngo ajye kutubwira ngo ibyabaye, tubwire ngo bakanaka ngo ukuntu ngo ari babi, ngo bana Babitubwiye dukuze. Ngira ngo njye nabyumvishije ngeze nko muri kaminuza, nibwo wenda nk'ababyeyi banjye bamwe bicaye bakama wenda nk'amateka nayo makeya, kandi nabwo ntibigeze bajya ngo mu moko, ngo amoko. Please, Imana yaremye ijuru n'isi, ikabiremesha akanwa kayo, ikavuga ngo habeho amazi, amazi akabaho, akabaho, habeho umucyo, umucyo ukabaho. Ariko igeze ku muntu iramufatira, iramubumba, ifata igihe cyayo, ifata ibyo igomba gufatira biteranye, ikavuga uti aka kaboko reka ngashyire ahangaha gakwiriye kubanga, iri josi reka ndishyire ahangaha rikwiriye kubanga, iyi nda reka ibi bintu. Yamara kumunika ikavuga uti yes, you are perfect, you are complete, you go, ndemo uwundi. Wowe ukaza ukareba umuntu ukavuga uti uyu muntu ni mubi kubera ko ufite ahangaha n'ahangaha asa gutya, ameze gutya, uri mubi. Wowe se urinde wo kunenga igikorwa cy'Imana? Wowe urinde wo gufata umurimo w'Imana ukawita mubi? Intoki zaremye uwo muntu wirirwa unenga ngo ni ubwoko runaka, nawe nizo zakuremye. Ni ukuvuga ngo Imana uri kunenga ibikorwa byayo. Nimba wishimira ikirere yaremye n'amazi yaremye, ntabwo ushobora kutishimira ikiremwa Imana yaremye. Ibintu byabaye mu gihugu cyacu ari n'amadayimoni, iriya ni Satani wari waduteye, ariko nta shingiro byari bifite. Ntabwo ushobora kwanga umuntu bitewe n'uko asa, n'uko ateye, n'uko areshya. Biriya bintu ni ubwenge buke, biriya bintu ni propaganda, ni ibintu byatewe na Satani. Ubundi ntabwo bikwiye kubaho, cyane cyane abantu baba hanze. Hari abantu baba baragiye kera ntibagaruke mu Rwanda, ntibarebe aho tugeze, ntibabone ko mindset zacu zahindutse, ntibabone iterambere mu gihugu cyacu, akagenda ibyo bintu bikagenda bikamubyimbamo, bikamuboreramo. Kwakira Yesu nibyo byonyine bizagukiza, nibyo byonyine bizakomora ibikomere ufite. Ariko rwose biriya bintu ntabwo bikwiriye. Muzatuma igihugu cyacu gihura n'ibibazo kubera ibyo bintu mwirirwa muvuga mwarishyize mu mitwe yanyu. Yes, dukomeze twibuke twiyubaka.